Ndamenya nyishyushya bingana gute. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha imbaraga. Sha Jimizo, sha Jimizo, Jimizo yapfuye se? Jimizo sibwo umukozi atangiye kunyumva na koteri ndamuhebye ejo bundi rwose aguze koteri none arimo arazinyumva. Jimizo nyuma rero mutaragera sha nyikuzuriza. Karame bose. Cyemba nahamagaye ni imbwa wonzi ko ari imbwa zumvisha abantu. We cyemba nahamagaye ntabwo bose ari kumara indimo. Utuntu duke ku buryo wahamagara rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi umunani icyenda icumi gereza utarimo uranyuma agasiba. Kandi sha urebye neza ushobora gusanga ku kwezi ariko maze hano ndimo ndoza inkongoro ya mabuza yari yayinsigiye y'umwana we. Inkongoro yoza amasaha angahe? Ibyo nicyo kizina amasaha umuntu amara agihamagara. Jimizo ayo masaha yonyine waba usoje kuri ntabwo Jimizo acuruza ingashaka. Bose nyine nakumvaga mpita nza nirukanka. Nk'imbwa mbe. Ntabwo nk'imbwa. Ariko ni kimwe rero. Niba uri Jimizo cyangwa uri imbwa. Nibwo niba mpamagaye imbwa nzaza ntegereza wumvisha amakuru kuko niko imbwa zimera. Niba mpamagaye Jimizo wita bose ntabwo nje nk'imbwa. Nje nk'iki? Ariko nje nirukanka, nje nirukanka nk'imbwa. Kosha karame bose. Ambo genda. Nzi ntabwo byari gashyushye. Siko bimeze. Nza niyo muri firigo. Byari ishyushye? Ishyushye. Kureba hejuru. Byari ishyushye ntabwo iheze. Ishyushye? Yo mu gakazi utari muri firigo. Muri firigo harimo izikonje. Iza niyo igize iki? Ishyushye. Ishyushye. Ikibazo kagenda. Kagize iki? Agashyushye boss. Kagira fast. Inzoga ndayishyushya gutera. Urimo satani sha. Boss nawe rwose, boss nawe mba nduhije ubu se ndubishyushye gute? Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. God have mercy upon us. Yesu! Bazishyushya bose nawe sindamenya nyishyushya bingana gute. Sabo ishyushya inzoga zishyushye nabo baranseka babuze barashaka gukira niko bigenda. Bose ko ntamubajije aranyishyushya cyane ndamenya sura muhozera akantu nyishyushye nyishyushye pe. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nyishyushye nyishyushye asa ko ntarabona bashyushya inzoga gutya. God have mercy upon us. Icyo gutuma ushaka ngo amata ngagurana itabi wamenya buriya n'ibyo akunda. No. Stop that. Boss nawe yagoramye. Inzoga ishyushye. God have mercy upon us. Aha. Njye kumubaza niba nyishushe cyane mwana yanjye. Si. No. Hari aho ugera ibintu cyangwa se ugakwikaragira ku mutwe. None se boss nzane ishyushye cyane. Nzane ishyushye cyane. Nakubwiye ngo. Aba boss babaye bati. Inzoga ishyushye. Nawe naje mushyira ishyushye. Ndashaka kumenya ahantu uvuka mu ntara. Ayashyushye. Hanyuma rero. Ese ndayitwara gute kandi? Boss nawe yabagorana gusa. Boss yabagorana. Ese ndayitwara ishyushye buriya. No. Boss nawe yagorana rwose. Inzoga ishyushye ndayimushyira nawe nari. Singiye kwihira ndabitwara gutyo. God have mercy upon us. No. Boss nayiza. Urimo satanisha. Ntabwo akosha. Ndetse nini cyaza neza. Nini? Asha, mwemba make ku buryo usuzugura bene ako kageni. Mwemba make. Buryo wifata ukajya ugafata ibyatsi ukanzanira ngewe mwana. Mwemba make mwana. Ah mwagiye mwereza n'icyo. Basi se wajya unanyubahira yuko ndi boss wawe. Mutunze mugabure. Ukifata ukazana ibintu ibyatsi. Ugafatisha icupa umuntu w'umugabo. Ese boss wambwiye ngo nzane ishyushye. Igize iki sha? Irashyushye boss. Igize? Irashyushye. Ishyushye se kuvuwe Nase uburyo ufatisha icupa ry'umuntu w'umugabo ati. Wambwiye ngo nzane ishyushye boss. Boss irashyushye. Reka mbwire ntuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha imbaraga. Kusha. Kanyikura boss, kanyikure. Nese sha, ibyo bikoresha. Boss wambwiye ngo nzane ishyushye. Nyine nakubwiye ishyushye. Nakubwiye se iyigize. Nakubwiye ngo nzane ishyushye cyane urambwira ngo ninyizane. Ko nakubwiye si ishyushye nakubwiye. Nase boss ko wambwiye nzane ibishyushye nawe ntukarenganye. Gira terura. Terura. Nubwo urampemba. Ndaguhemba nyine terura. Kuri inshingano zawe ndaziguhemba. Ukwezi kurenzaho iminsi ndashya boss. Urimo satanisha. Twajya ni ibirozi ubundi. Ubundi shabu ni wanjye. Nuko nyine abakire tumwe dupfundikiye. N'ubundi yaba ari nk'ibira byagwa wenda twarusha. Ntabwo mbakunda. Yongeye gushya. Ntabwo wandenganya boss. Wambwunza n'ishyushye none ndayizanye. Utangiye. Hanyuma iyi ngiyi ivanye mu nzu yanjye. Nikuye mu nzu yanjye byemeze. Nahise nyishyushya. Nari kuyizana ikonje. Yishyushye. Nakubwiye ko uzane ivuye mu ikasi, ntuzane iyo muri firigo. Ntabwo nakubwiye ngo uzane iyo uvuye. Hanyuma akantu ko gushyushya wambwiye. Nzane ishyushya. Gushyushya? Nakubwiye ishyushya nyine iri mu ikasi. Nuse mu ikasi. Mu ikasi ko nta muriro wari urimo, byari kugenda. Iki? Nta muriro wari uri mu ikasi. Ubu mbega wagiye gucana. Wagiye uracana, urashyushya, uterekaho ivide urashyushya. Ariko ntabwo nakoresheje amakara menshi. Wakoresheje n'amakara. Bwapfunduye. Bose ndanywa umuriro. Pfundura inkwi, mwese ujya kuyizana. Nse ko nyikuzaniye wowe wanumye ibishyushye none. Ntabwo unywa inzoga se? Ntabwo uzinywa? Se nigeze kunywa inzoga zidashyuhije. Urimo satani. None urumva wowe umukozi wanjye unywa izidashyuhije, njye bosi ukajya kunshyuhira. Nuse ko wamwenza n'ibishyushye bosi, ariko nawe ntukandenganye kandi njyewe menyereye ko pfundura ubinywe. Aha, ntabwo ngiye kukwipfira nda. Uhisemo ko bosi ari wowe. Bose ni ninde uzaza uguhera? Bose wenda nahe mu cyaro, ariko ubanza unyishyure, ntabwo nayumva. Ntabwo wayumva. Njye kwihera umuhogo. Njyewe se nyine. Umunsi uko ari wowe uyinumye. Nyine. Ibyo utanyweye ari njye ubinywa. Yego sha. Umunsi uzwi. Ese ubundi ari njye nawe. Njyewe nawe. Njye bosi. Ninde uhemuka? Ni wowe bosi, ni wowe. Usibye ko nyine nabuze abo. Wabuje iki? Ni wowe ukunda no kuvuga ngo nimfate ibyo guteka byinshi. Amaye uramenye. Uzi ko ariyo mpamvu nsoza. Ubwo impamvu mbona izi urarumva mujyanira kariya kagore. Sinabuje abantu. Kabiswe nawe amaze iminsi abyimbye mu mutwe. None se ko wagira ngo bishyize mu mutwe. Ndakubwira ukamabura. Rwose nawe rwose urandenganyije pe, kuko njyewe uraje uri umwana ukuriye muri uru rugo turuzanye. Amaye uramenye ako kantu ni kabi. Mutuma byeri ishyushye ukajya guteka inzoga. Rwose ni ihohoterwa rishingiye ku bwanwa. Gusa ko bupfuye kandi nibagiwe nanapfukamye. Pfukama. Pfukama sha. Urumva jya wapfukama. Urumva ariko se wakoze kuba wapfukamye imbere yanjye. Rwose ko atari njye wabiteye, ari wowe wambwiye ngo nzane inzoga ishyushye, nanjye nkagenda nkayishyushya, nkaza nkakubaza ngo byibuze ngo nyishyushye gahoro, ukambwira ngo ningende inzane ishyushye, nanjye nkayishyushya. Ntabwo wandenganya. Nirenganya njyewe sha. Oya, nirenganya namusize mu cyaro. Kwa jina la Yesu mundebere umuntu. Yari umuturanyi w'iwacu. Nyine ndi kukubaza, ari njyewe wirenganya? Undenganya. Wamuzi. Bose, ubwo rero ukanyitwara nyishyire mu mazi, nihora ndayikuzanira. Niba wumva ari wo muti kandi yawe. God have mercy upon us. Hey! Urakoze bose. No.